nongeye kubasuhuza bakunzi bakwizera Yesu TV. Ndanezerewe nanone kubw'umwanya mwiza Imana impaye wo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo, rigomba kuba muri twe rigwiriye kugira ngo rituyoboshye. Uyu munsi rero ni umunsi mwiza Imana iba yatwongeye, tuba tugomba kuyinezeza. Kunezeza Imana biri mu buryo bwinshi, hari kuvuga ubutumwa nk'uko, hari ukubutega amatwi nk'uko muri kugutega amatwi. Ibyo byose ni ibintu Imana yishimira. Mbere yo kuganira namwe rero ku ijambo ry'Imana, reka mbanze senge. Mwami Imana, ndagushimye kubw'uyu mwanya mwiza umpaye kuganira na bene Data ku ijambo ryawe. Ijambo ryawe Mana ni itabaza ry'ibirenge byacu, ijambo ryawe niryo ritumurikira, ijambo ryawe niko kuri. Mana, ndagushimye rero uyu mwanya mwiza umpaye kugira ngo ndivugeho. Mana, ntabari njye kuko ngenda umuntu ubuntu ntacyo ndi cyo, ariko wowe Mana ndingize ngo abari uvuga mvuge mvugishijwe nawe, abari usobanura ubwoko bwawe Mwami bijyanye n'ijambo ryawe, kubera ko ni wowe ubuzi cyo ubwoko bwawe bukeneye. Kandi ijambo rye ntabwo rimanukira ubusa, wabonye neza ko imitima yacu ifite inzara n'inyota byo kuryumva, ni nayo mpamvu ubu nariduhaye. Ndagushimye rero ko mporanije muri aka kanya ngo nkubere igikoresho, nanjye ndabyemeye, nciye bugufi ngo mbe igikoresho, ntaba ari njye Mwami, njyewe nciye bugufi wowe ushyirwe hejuru. Ni ukuri ibyo washatse ku bwoko bwawe bwumva ari byo bwumva, undinde kugabanya, undinde kongera, ahubwo mvuge mvugishijwe nawe. Urakoze rero, umwuka wera akomeze kudusobanurira mu gihe nk'iki, mu minsi nk'iyi Mwami, ijambo ryawe ridutunge kandi ridukomeze, kubera ko ijambo ryawe rirakomeye, niryo ririmo ukuri kose tugomba kugenderaho. Ijambo ryawe rifite ubutware kandi rifite n'imbaraga. Ijambo ryawe ni naryo riturinda iyo turimo neza. Ijambo ryawe riri muri twe rigwiriye, niryo riturinda gucumura. Urakoze rero, utwambike imbaraga zo kuryakira no kurikunda, kandi no guhora dufite inzara n'inyota byaryo, kugeza igihe uzagarukira kujyana itorero ryawe. Byose bisabye mu izina rya Yesu. Amena. Abene Data, Imana yampaye ijambo ry'Imana uyu munsi tugomba kuganiraho. Ni ijambo ryiza kuko rijyanye n'ibihe turimo. Mu by'ukuri turi mu bihe bitoroshye, turi mu bihe bigoye, ariko ntabwo turi twenyine. Turi kumwe n'Umwami Yesu, kandi Umwami udukunda. Umwami Yesu aradukunda. Amagambo tugiye kuganira uyu munsi natwereka ko Yesu adukunda kuko aratuzi, n'ibihe turimo arabizi, kubera ko Yesu yabaye mu isi kandi yarayibonye, isi arayizi. Ajya gusubira mu ijuru, mu by'ukuri yarebye abigishwa be, areba n'umurimo abasigiye, areba n'abazamwizera, abona mu by'ukuri ntabwo ibihe bazaba arimo bizaba byoroshye, ariko yakoze ikintu cyiza. Arangije arabasabira, arabakomeza. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira uyu munsi rero turisoma muri Yohana igice cya 17. Nahanditse ngo Yesu asabira abigishwa be n'abandi bose bazamwizera. Yesu asabira abigishwa be n'abandi bose bazamwizera, aribo twebwe twamaze kumwakira nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwacu. Yesu yararebye aravuga ati, aba bantu ndagomba kubasabira no kubakomeza, ndakunda cyane. Ahantu rero haraduha ibyiringiro ko nubwo turi mu bibazo, nubwo turi mu bigeragezo, nubwo turi mu cyorezo, ariko Yesu arabizi kandi aradukunda, kandi isi turimo arayizi. Isi turimo arayizi n'uko imeze arabizi, kubera ko ntacyo ahishwa. Ubwo rero yahise afata umwanzuro wo kudusabira, navuga ngo umwanzuro wo kudushinganisha. Ati nubwo bari mu isi, nubwo ibintu bimeze nabi, ariko hari izindi mbaraga. Reka twumve aya magambo, kuko nk'uko nawe wibwiye ijambo ry'Imana ndarikunda, nkunda no kurisoma mu buryo busa nk'uburambuye. Niyo mpamvu kenshi muzabona mfata nka passage yose nkayisoma,
kugira ngo nabantu bumve nyine ijambo ry'Imana we atari umurongo umwe bo no gusoma umurongo umwe umuntu akawusobanuraho nabyo ni byiza kandi bigira imbaraga ariko no gusoma igice nk'uko nguko cyose abantu bakacyumva nabyo ni byiza ndabikunda cyane ngiye gusoma rero igice cya 17 kugira ngo turebe uburyo Yesu adukunda uburyo Yesu yadusabiye uburyo Yesu adusabira no nokuvuga ngo Imana iduhaye ijambo ridukomeza ridukomeza riturinda gutinya ritwumvisha ko tutari twenyine Imana itugirire neza reka tuhasome mu izina rya Yesu Yohana igice cya 17 Yesu asabira abigishwa be n'abandi bose bazamwizera Yesu amaze kuvuga ibyo yubura amaso areba mu ijuru ati data igihe kirasohoye ubahiriza umwana wawe ngo umwana akubahishe nkuko wamuhaye ubutware ku bantu bose kugira ngo abo wamuhaye bose abahe ubugingo buhoraho ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo nakubahishije mu isi kuko narangije umurimo wampaye gukora nanone data imbere yawe unyubahirishe cya cyubahiro nahoranye ndi kumwe nawe isitararimwa aho mpaye mu isi mbamenyesheje izina ryawe barabawe urabampa none dore bitondeye ijambo ryawe none bamenye yuko ibyo wampaye byose byaturutse kuri wowe kuko amagambo wampaye nayo bahaye nabo bakayemera bakamenya by'ukuri ko naturutse kuri wowe bakizera kandi ko ari wowe wantumye ndabasabira sinsabira bisi ahubwo ndasabira abo wampaye kuko ari abawe kandi ibyanjye byose ni ibyawe n'ibyawe nabyo ni ibyanjye kandi nubahirijwe muri bo nge sinkiri mu isi ariko bo bari mu isi naho nge ndaza kuri wowe data wera ubarindire mu izina ryawe wampaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe nyiri kumwe nabo nabarindiraga mu izina ryawe wampaye narabarinze muri bo nta muntu wabuze ngo arimbuke keretse umwana wo kurimbuka ngo ibyanditswe bisohore ariko none ndaza kuri wowe kandi ibyo mbivuze nkiri mu isi ngo bagire umunezero wanjye wuzure muri bo nabahaye ijambo ryawe kandi abisi barabanga kuko atari abisi nk'uko nanjye ntari uw'isi sinsaba ko ubakura mu isi ahubwo barinde umubi sabisi nk'uko nanjye ntari uw'isi ubereshe ukuri ijambo ryawe niryo kuri uko wantumye mu isi nanjye niko nabatumye mu isi kandi nanjye niyeza ku bwabo ngo nabo babe bereshejwe ukuri sinsabira ababonyine ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo ngo bose babe umwe nk'uko uri muri nge data nanjye nkaba muri wowe ngo nabo babe umwe muri twe ngo abisi bizere ko ari wowe wantumye nanjye mbahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe ngo umwe nk'uko natwe turi umwe ngewe mbe muri bo nawe muri nge ngo babe umwe rwose ngo abisi bamenye ko ari wowe wantumye ukabakunda nk'uko wankunze data abo wampaye ndashaka ko aho ndi nabo baba nanjye ngo babone ubwiza bwanjye wampaye kuko wankunze isi itararimwa data ukiranuka abisi ntibakumenye ariko njyewe narakumenye naba nabo bamenye ko ari wowe wantumye nabamenyesheje izina ryawe kandi nzaribamenyesha ngo urukundo wankunze rube muri bo nanjye mbe muri bo amena iri ni ijambo ry'Imana ni ijambo rikomeye ni ijambo ririmo ubutunzi bwinshi ni ijambo ririmo inkomezi iri jambo narikunze cyane kuko Yesu hano yagaragaje urukundo
Yesu yagaragaje urukundo rutangaje Yesu yavukiye mu isi nkuko mubizi avuka no mu buryo bworoheje hanyuma ageze ku myaka 30 ndwe yagomba gutangira misiyo yo kwigisha mu mategeko yawe niko byari bimeze umuntu wese yabaga yemerewe gukora cyangwa se ya gushinga ministry cyangwa se gutangira ibikorwa runaka yujuje imyaka 30 nawe rero yaragiye cyarageze ayuzuza ahita atangira nyine gukora icyamuzanye murabizi ko yatangiye abatizwa Yohana umubatiza nyine yaramubatiza mu byukuri kubatizwa kwa Yesu byari kugira ngo atwigishe kuko Yohana na mbere yo kumubatiza yabanje kubigiramo ikibazo ati se ubu ni ngiye ukwiye kukubatiza Yesu arambwira ati emere ubikore kugira ngo dusohoze gukiranuka Yesu aremera arabatizwa nyuma yo kubatizwa nyine muzi kwijwi ryavugiye mu ijuru ngo uyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira mu mwubashye ijuru rirakinguka Imana iramuhamya Yesu nawe atangira umurimo ntabwo byari byoroshye muzi ko yewe utangiye ageragezwa n'umwanzi mu butayu byari urugamba rukomeye ariko Yesu yaratsinze Yesu yaranishije umurimo arawukora imyaka 3 irenga awukora neza mu bibazo batamwemera badashaka kumwumva bamurwanya ariko aremera arawukora kubera ko niyo cyari cyamuzanye ngira ngo nkanguriye bene data abakozi b'Imana gukorera Imana uko byamera kose kuko hari abatazakwemera hari abatazemera ibyo ukora hari abatazemera ibyo uvuga ariko uzakomeza ukore kubera ko na Yesu ntabwo bamwemeraga Yesu ntabwo bamwemeraga ariko ntabwo byamuciye intege bidusaba natwe ngo ntabwo tugomba gucika intege kuko niba Yesu yaraduhamagariye umurimo umurimo wo kuvuga ubutumwa akawuduhamagarira akadushyira mu muhamagaro turagomba kubikora uko byamera kose kuko ntabwo yesu twihamagaye twahamagaye n'umwami Yesu navuga ko natwe duhamagaye mu bihe bitoroshye mu by'ukuri turi mu bihe bitoroshye turi mu bihe bigoye Satani yateje ikintu mu bantu muri iyi minsi kitari cyiza ikintu cyo gupinga abakozi b'Imana ikintu cyo kudashaka kumva ubutumwa none bashyizemo n'ikindi kintu gikomeye cyo kwerekana ko abavugira Imana bose bari gushaka indamu ko abantu bose ngo bihaye kuvuga abantu bose ngo bashyizeho ngo wamaceno abantu bose ngo babigize ubucuruzi Satani ni umugome narabyumvise muri iyi minsi numva birambabaje cyane mfata n'umwanya wo gusenga navuga se Imana dukora iki ariko ibyo ari byo byose tugomba kuvuga ibyo ari byose tugomba gukora kubera ko no mu gihe cya Yesu niko byari bimeze hari abamwumvaga kandi bakamukurikira kandi bakabikunda hari n'ababirwanyaga no muri iyi minsi ya none ubwo nuko bimeze ibyo ari byo byose hari abantu bakeneye ubutumwa bwiza hari abantu bafashwa nabwo hari abantu babikunda Imana ibaha umugisha bo abatabikunda nabo okay ntabwo ari byiza ariko hamwe no gusenga hamwe no kubasengera hari icyo Imana yakora kuko ubutumwa bwiza bugomba kuvugwa bugakwira isi yose Imana rero yaranabyoroheje burya Imana ni umukozi w'umuhanga ubutumwa bwiza bugomba gukwira isi yose mbere yuko Yesu aza kujyana itorero ahari byari bigoye ko abantu bazenguruka isi yose bavuga ubutumwa ariko biroroshye noneho biroroshye kuko ubutumwa bwo bwiza burumvikana ku isi hose kubera social media nubwo abantu nyine bayipinze nubwo abantu bari kuyiharabika nyine bavuga ko ngo ari ugushaka indamu ariko ni kimwe nanone muri mubiri kugeza ubutumwa bwiza ku isi hose nkuko Yesu yabishatse Yesu yarabati ubutumwa bwiza bugomba kugera ku isi hose iyi social media rero iri kugeza ku isi hose tubishimiye imana kuko ni byiza nta rwitwazo rundi nta uzavuga ko bitamugezeho kuko aho ukoze hose ubutumwa bwiza uhura nabwo icyo ni ikintu cyiza cyo gushimira Imana bakoze Imana mukacyishimira
tugakomeza tukanasenga imana ikatwambika imbaraga ntiducike intege magambo ntaduce intege abadupinga ntibaduce intege abatwanga ntibaduce intege ubutumwa bwiza bugomba gukwira isi yose imana ibaha umugisha iri jambo rero narikunze kuko ni ijambo rituremesha ni ijambo riduhumuriza kubera ko turi mu bihe bikomeye Pawulo yabivuzeho aravuga ati mu minsi ya nyuma hazaba ibihe birushya hazaba ibihe bigoye cyane bene data turi mu bihe bigoye tutateganyaga ko byanabaho isi iri mu kaga ariko Pawulo yatanze inama nziza ndazikunda aravuga ati ibyo bihe rero nimubigeramo icyo muzakora ni ugusenga mugatabaza Imana kuko ntabwo muzaba muri mwenyine Yesu yaravuga ati dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi rero ibihe bigoye iyo tubigezemo intwaro ikomeye dukoresha ni ugusenga ni ugusenga no kwegera Imana no kuyitabaza kuko ni Imana ishoboye Imana yacu irashoboye Imana yacu iratabara ni nayo mpamvu iyo tugeze mu bihe bigoye ntabwo twigunga ntabwo twiheba ntabwo ducika intege kubera ko ibanga ni ugusenga kandi iyo dusenga Imana irumva kandi iyo dusenga Imana irasubiza kandi iyo dusenga Imana iratabara Imana yacu iratabara ya kandi iyo yahagurutse gutabara ntawe uyitangira iyo yahagurutse gukora ntawe uyikoma mu nkokora ni Imana igira icyo ikora kandi ikakirema kandi ikagishyiraho ni Imana ihindura ibihe ijambo ry'Imana tugeze kuvuga twavuze ku mpinduka ni Imana ihindura ibihe ibyari ibihe bigoye ikabihindura bikabiha ibihe byiza arahe ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo ubwoko bwanjye buzaba bariteka oya ntabwo abana banjye bazahora babayiteka mwene data ntabwo uzahora ubabayiteka humura ntabwo muri gahunda y'Imana ariko harimo ko ubwoko bwayo wabara ujya Satani icyo ashaka ni ukutubabaza kudutesha umutwe kutubuza amahoro kudukuramo ibyiringiro kutwereka ko turi ingorwa kutwereka ko nta byiringiro dufite kutwereka byacitse ako niko ka Satani ariko abizera Imana by'ukuri ntabwo ari ukutubayeho twebwe duhorana ibyiringiro duhorana umunezero ndetse duhora twishimye kubera ko turashinganye turi mu isi ariko si iwacu ari nayo magambo twasomewe Yesu yaravuze abwira Imana data ati ndabasabira kuko bari mu isi ariko ntabwo arabizi nta nubwo isi izabakunda kubera ko ntabwo arabizi aba nabo wampaye kandi barumvise bumvise ukuri basobanukirwa neza ko navuye kuri wowe Mana bamenya ukuri bamenya ko ari wowe wantumye bayoboka inzira y'ukuri ati none Imana ndabasengeye ntubakure mu isi ariko kimwe cyo ubarindi ubarindire mu isi ubarinde umubi yabwiraga abigishwa be n'abandi ngo bazakurikiraho n'abandi bazanyizezwa n'ukuri n'abandi bazanyizezwa no kwemera ijambo n'abandi bazizera aradusabira ati Imana ubarinde barinde umubi ubarindire mu isi Imana ishimwe turarinzwe bene data nagira ngo mbabwire ko turinzwe nagira ngo mbabwire ko nta bwoba nagira ngo mbabwire ko ibikangisho turi kubona ntabwo biduciye intege nta nubwo bidukuye mu mwanya mwiza Yesu yaduteretsemo turakomeje gukorera Imana turakomeje gusenga turakomeje ibyiringiro turakomeje kuvuga ubutumwa bwiza turakomeje kwiringira umwami Yesu turakomeje ku kunguka ijambo ry'Imana turakomeje kurigwiza muri twe kubera ko mu ijambo ry'Imana niba muri twe rigwiriye niryo rizaturinda ibicumuro niryo rizaturinda ibyaha ijambo ry'Imana burya niryo ridukomeza ijambo ry'Imana niryo ritumurikira ijambo ry'Imana niko kuri ijambo ry'Imana niryo ritubatura nkunda kubivuga ngo iyo twamenye ukuri kuratubatura bene data ntabwo turi twenyine umwami Yesu aratuzi umana abo wampaye baba umwe nk'uko nanjye turi umwe aha wenda nahavugaho kuko kenshi tujya dutatira igihango
icyifuzo cya Yesu avuga amagambo yavuga ati mana babumwe babumwe nkuko nanjye na data turi umwe nabo babumwe nabo babe muri twe natwe tube muri bo kugira ngo nyine abisi babone ko batarabisi Imana idufashe gusobanukirwa aho hantu bene data abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu turagomba kuba umwe turagomba guhuza turagomba no kurangwa n'urukundo turagomba gusengera umugozi umwe turagomba kugana inzira imwe turagomba kuvuga ubutumwa kimwe turagomba kuba mu murongo umwe aho ngaho rero Imana ibidufashemo Imana idusobanurire iki gihe tugezemo ni igihe cyo gukora ubushake bw'Imana ni igihe cyo gukora ubushake bw'Imana ni igihe cyo kwisubiramo ni igihe cyo kwivugurura ni igihe cyo kwicara tugatekereza hose Imana ishaka iki mu minsi ya none Imana iradushaka iki Imana ishaka ko dukora iki Imana ishaka ko tugenza gute tukajya dufata ijambo ry'Imana tukareba icyo ridusaba tukagikurikiza Yesu aradusabira ati Imana bari mwisi ariko si iwabo bemeye ukuri barasobanukirwa bamenya ko navuye kuri wowe Mana bamenya ko ari wowe wantumye bamenya ko ibyo nababwiye byose ari byo wambwiye kubabwira barabyakiriye Mana none nanjye ndabasabiye kuko igihe kirageze ngo mbavemo igihe kirageze ngo ngaruke imbere yawe mwami nongere ngaruka ni cya cyubahiro nahoranye kera sitararemwa iyo cyubahiro nicyo ngarusemo ariko bo mbasize mwisi niyo mpamvu usabye Mana kugira ngo ubarinde ubarindire mwisi barinda kaga kariho ubarinde mwami ubakomeze ubambike imbaraga kubera ko isi barimo ntabwo ari nziza isi barimo nta kizi bifuriza isi barimo ntabwo ibareba neza isi barimo ntabwo ibafashe neza isi barimo ntabwo ibumva isi barimo ntabwo ibashaka isi barimo ntabwo ikeneye kumva ukuri isi barimo izabarwanya ndabibona Mana barindire mwisi bakomeze bambika imbaraga bahumura amaso babone ko barinzwe Imana ishimwe bene data turarinzwe ijambo ry'Imana rikavuga ngo nimunyura mu migezi ntabwo izabatembana nimuca no mu muriro ntabwo muzashya bene data ntacyo tuzaba turinzwe n'Imana ishobora byose turinzwe n'Imana itarobanura ku butoni turinzwe n'Imana ibera hose icyarimwe turinzwe n'Imana izi byose turinzwe n'Imana ishobora byose turinzwe n'Imana idukunda urukundo rwinshi turinzwe n'Imana itwumva turinzwe n'Imana itwitayeho turarinzwe muhumure turarinzwe mushikame turarinzwe mukomere turarinzwe kuko turinzwe n'umugabo ukomeye Imana twiringiye n'inyamaboko mugabo ukomeye mugabo w'ingabo Imana nziza iri jambo ni ijambo nakunze cyane gusabirwa na Yesu ni ibintu bikomeye gusengerwa na Yesu ni ibintu bikomeye Mana ndakwinginze barindisha umwuka wawe barindisha imbaraga zawe ubiteho Mana bari mu isi ntabwo ari nziza isi nta cyiza ifite ariko Mana ubarindire mu isi kugira ngo babashe kugukorera kugira ngo babashe gukomeza umurimo nk'uko nabibasabye nk'uko nanjye nabanye nabo tukabana neza bakumva ukuri none nabo bakaba bagiye kwamamaza uko kuri Mana barinde umubi barindire mu isi bakozi b'Imana murarinzwe abahisemo Yesu murarinzwe Yesu yaradusabiye Yesu aradusabira na n'uyu munsi aracyadusabira mwuka wera ngo atunihire imiho myinshi kubera ko azi ibyo twibwira azi ibyo twifuza azi ibyo dutekereza azi ibyo dukeneye akamenya n'ibidukwiriye Imana itugire neza bene data duhagarare muri uwo murongo duhagarare dushikamye
ko turinzwe ko twitaweho ijuru ritwitayeho bene data ijuru riduhanze amaso amanama mu ijuru araterana yo kutugirira neza hi mwisi amanama ajya aterana yo kuduhemukira mwisi amanama ajya aterana yo guhemukira ubwoko bw'Imana ariko bene data nagira ngo mbatangarize ko no mu ijuru inama ziterana zo kutugirira neza haleluya mwijuru inama ziraterana zo kudutabara amina mwijuru inama ziraba zo kutugirira neza zo kudukemurira ibibazo zo kutuzanira ibisubizo bamarayika bakoherezwa bakazana ibisubizo by'ibibazo dufite bene data turashinganye ijuru riratuzi turabijuru nubwo turi mwisi ariko turabijuru iwacu ni mwijuru ntabwo ari mwisi munsi umwe tuzataha ntabwo wenda tuzahuza iminsi yo gutaha hari n'abari gutaha muri iyi minsi hari n'abagiye gutaha hari n'abazataha hari nubwo impande izavuga tugataha turi mwisi atari iwacu bene data satani ntabakangishe satani ntabihebeshe ntabereke ko ibintu byacitse wojya ntabwo turi iwacu ntabwo turi iwacu iwacu ni mu ijuru Yesu ati ndabasize mbasize mu isi ariko ndasaba mana kugira ngo aho ndi tubaneyo nabo turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka twahawe ubugingo buhoraho kubwo kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu ntabwo isi igomba kudukanyisha ntabwo igomba kudutera ubwoba iwacu ni mu ijuru bene data icyo ngiye cyo kimenya kiguha ibyiringiro kigukomeze ukunda Imana kurushaho kunda ijambo ryayo kunda abakozi bayo kunda abagaburi by'Imana nk'uko ubupinga uvemo mu izina rya Yesu kunda iby'Imana n'umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose iyo tegeko mu ryo rya mbere hagakurikiraho rya kabiri ukunde mugenzi wawe nk'uko ubikunda aho harakomeye bene data aho harakomeye ariko ni Imana idushaka gukunda Imana n'umutima wacu wose n'ubwenge bwacu bwose ibitekerezo byacu bikaba ku Mana Imana itugirire neza kandi ngo dukundane Yesu ati ndasaba ngo babe umwe aho iyo mpageze ngira akabazo gakomeye ese koko abari muri iyi nzira turi umwe ese koko abari muri iyi nzira turi ku mugozi umwe ese koko abari muri iyi nzira turakundanye ese koko abahisemo iyi nzira turi kureba mu cyerezo kimwe ese koko abahisemo iyi nzira turacyavuga rumwe Imana idutabare kandi Imana itugirire neza kubera ko turi kumwe n'umwanzi turi kumwe na Satani nawe areba hakomeye akaba ariho atera akavuga ati reka ntera abitirwa izina ry'Imana mbanze mbasopanye barwanyanye uhagurutse kuvuga avuge mugenzi we nabi uhagurutse kubwiriza bwirize mugenzi wamubwira amutuka amusenya amwita umwesi kura amwita umujura amwita mana yanjye birababaje ntabwo nicyo cyari cyari kivuzo Yesu yari afite adusabira ntabwo ari byo yashakaga ntabwo yashaka ko dusenyana ntabwo yashaka ko tuvuga abagenzi bacu nabi ntabwo yashaka ko tubatuka tubarwanya wojya yashaka ko tureba inzira imwe yashaka ko dushyigikirana ukosheje agakosorwa mu bugwaneza akagirwa inama akagarurwa mu murongo neza atari ukumutuka Imana idufashe Imana itugirire neza ati nk'uko njye nawe data turi umwe aba nabo ni babumwe natwe twese tube bamwe muri iyi nzira ni ijambo rikomeye Yesu yadusaba ibintu bikomeye byo kuba umwe tugahuza tukagira urukundo ariko birakomeye mu minsi ya none biratugoye urukundo rwarakonje abisi ngo nta n'ubwo bagira kandi ku rundi ruhande rumwe na none ugasanga hari aho barufite ahubwo abiyitirirwa izina ry'Imana bakabura aho naho mujye muhatekerezaho bene data mwibaze kandi mwisubize ese kuki tutagira urukundo kuki tudakundana
kuki tudahugurana kuki tutumvikana Imana dutabare ariko Yesu nibyo yadusabiye abwira data wa twese ati ubahe kumwe ubahe kuramwa n'urukundo nkuko wankunze data nanjye niko nabakunze nabo bahe gukundana ubundi barinde barindire mu isi ntabwo ari hiwabo ariko barinde barinde umubi Mani turinde umubi Mani turinde umubi Mani tugire neza bene data Eri ni ijambo ry'Imana Imana yampaye kubasangiza kugira ngo mbwire bemera umwami Yesu kuturinzwe kandi ko dukunda urukundo rwinshi migambiye ni myiza kuri twe araturinza turindiye mu isi ntabwo ari hiwacu ariko turarinzwe kugeza ubwo tuzataha tubari wacu mu ijuru Imana ibaho umugisha ubwo kumva ijambo ry'Imana asabira abigishwa be bari bahagararanye arangira ati saba bonyine nsabira abo ndasabira nabo bose abo bose bazanyizezwa n'ijambo abo bose bazumva ukuri bagakwemera abo nabo ndabasabiye abo ni bo twebwe mu gihe cya none ntabwo yatwibagiwe yarabirebaga byose yarabibonaga ibyari gukurikiraho byose yarabirebaga n'uyu munsi ari kubireba ni Imana idatungurwa byose arabizi ndashoje Imana ibaho umugisha Yesu aradukunda Yesu araturinze ntimugire ubwoba ntimutinye turarinzwe turarinzwe turinzwe n'ijuru inama mu ijuru ziraterana zo kutugirira neza inama mu ijuru ziraterana zo kuburizamo imigambi ya Satani inama mu ijuru ziraterana zo kudutabara Imana nicyo wakora baraduhanze amaso bana banjye bari mu isi iri kubatesa iri kubatoteza ariko ijuru riratureba Imana ibagirire neza ijuru riratureba ijuru riduhanze amaso Imana ibaho umugisha kuko kumva ijambo ry'Imana no kurikunda natwe ko tuzashobozwa tuzatukomeza turi bagezeho natwe kandi turarikunda natwe dutega amatwi abandi abarivuga mwese turabakunda kandi turabategera ubu rero twihamire muri uwo murongo wo gutungwa n'ijambo ry'Imana no kunyurwa naryo Imana ibaho umugisha reka dusenge Mana ndagushimye kubwira ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeje imitima yacu Yesu warakoze kudusabira kubera ko waruzi ko turi mu isi kandi atari nziza kandi waruzi ko ibihari bibi waruzi ko ibihe bigoranye waruzi ko igihe nk'iki tuzatuhagaze mu bihe bimeze bityo ariko habwa icyubahiro ko dusabiye habwa icyubahiro ko ijuru ritureba habwa icyubahiro ko ijuru riduhanze amaso habwa icyubahiro ko mu ijuru inama ziterana zo gutabara ubwoko bw'Imana zo kurengera abana b'Imana zo kubiyereka ibisubizo bikaza tugatabarwa icyubahiro ni cyawe Yesu warakoze kudushinganisha warakoze ko kuduhishurira ahaturi atari iwacu warakoze kutugira abana b'Imana warakoze kuduha ubugingo buhoraho warakoze kudutegurira aho tuzaba icyubahiro ni cyawe Yesu ngaho rero mwami uduhe gukunda ijambo ryawe uduhe gukunda ukuri kandi uduhe gukura na Mana nk'uko wabivuze we nazo muri umwe ngo natwe tubumwe ubidushoboze Mana kuko biragoye biratugoye mu gihe nk'iki ariko nanjye ndinginze nanjye ndasabye Mana ngo ubidushoboze utwambike imbaraga zo gukundana utwambike imbaraga zo gusengera umugozi umwe utwambike imbaraga zo kuvuga ubutumwa bwiza ubutumwa bw'amahoro ubutumwa buhumuriza abantu ubutumwa bubwira abantu kuva mu bibi ubutumwa bwihanisha abantu ubutumwa ujyana abantu mu ijuru urakoze rero Yesu ngaho twambike imbaraga ukomeze kandi kutwiyereka uko bukeye uko bwije mwami waravuze muri kumwe natwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi na n'uyu munsi uri kumwe natwe na naka kanya uri kumwe natwe Yesu kubera kutabesha kandi utajya wivuguruza ngaho icyubahiro kibi cyawe ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen amen